Surprise, man. Gusa hano habwiwe n'iki? Nimwe mumuzanye? Ni umushyitsi ese Ese ko nawe nzi ko utari uhazi, Ni kamera. Ntari mazi ye, nsanzwe mazi. Uko byagenda kose, Yasona arahazi. Yose avuze nta no kunsuhuza. Man, aje gutyo gusa. Nawe ntiyarazi ahantu ninde uri bukubite undi urushyi. Oya, ahubwo nabazaga Ninde uri gukubita undi? wa mwana nimba mufite nk'umukadoga, azana ibintu nsize hariya mu modoka. Asigaye afite Mba naza kureba. Nibagiwe kukakubwira, mushiki wawe rero asigaye yibera muri Nairobi. Njye nakeka ko yigiriye nyine aho ngaho muri Congo. Asigaye yibera muri Nairobi, ahantu hitwa muri Kenya, igihugu cya Kenya. Kora iki se, madamaze? Eh? Nakubwiye. Ngayanyumvira. Urumva? Oya, nabikoze Avugana mbishaka. umunsi umwe tuzapanga ntacyo, tuze tumurebe. Bikubitana rero na biriya twahoze tuvuga. Ndavuga nti muri iyi minsi rwose ameze neza, yaribarutse, ameze ukuntu akeneye n'impano Ese yaje zawe. aturutse Kenya uyu munsi cyangwa Ah. mu Amaze Rwanda iminsi igihe? 3. Twageze rero kwa Souvenir. Urahitamo muri ibi bipangu, urafomboza cyangwa mfomboze? Ngewe ngenda hazi, nako ngenda hazi, ahubwo wowe utomboza muri bino bipangu biri hano. Se nihera? We, ndi kuvuga muri bino biri imbere. Bino by'imbere, inyuma wapi? Maybe ha. Ariko ubu ni aha nimba ariho duparitse, kubera mbwiye mparike hano, washobora kuba ari hano. Yeah, ni hano kabisa. Ah, twageze kwa Souvenir rero. Nkuko nabibabwiye, twari tuje kumusura, hari utuntu tumuzaniye tw'ingenzi nk'umuntu wabyaye, nk'umuntu wibarutse. Harya ubu bavuga ko n'umugabo yabyaye buriya? Bose baba barabyaranye. Nk'umuntu wibarutse, hari utuntu twamuzaniye, twamugendereye nk'inshuti yacu, umuvandimwe, cyane cyane by'umwihariko uyu mushiki we umwibutsa akavuga ati ngomba kuzanira tuno tuntu. Kandi wibuke ko wanambwiye ngo uramupfumbatiza. Ntabwo byabura. Ibyo byose nabyo ndabyibuka, nabyo ndaza no kubimwibutsa. It's okay. Ni ibintu by'agaciro cyane rero. Ubwo rero reka dutere intambwe tuhagere turebe ko bimeze. Ni hano nyine. Tumusuhuze, tumugenderere, tumuganirize, turebe n'uko ameze, cyane cyane ko madamu we kuri uyu munsi adahari. Yabitubwiye kuri phone, ntabwo ameze neza. Byari byiza iyo tumuvugisha kuri phone, ariko twe twamuvugishije mbere, twavuganye nawe, tuzi uko bimeze. Bo reka tugende rero. Utu tuntu si ubwo nari muzanye? Reka turarebe umupeti w'iwabo aza bitware, nta Oh, kibazo. cyakoze. Reka tugereyo turebe ngo ni biki. Cyaza aratungurwa biteye ubwoba. Cyane, ntabwo byabura. Abo ni abaturanyi ba Souvenir. Ni abaturanyi. Bite? Souvenir aba hano. Ni umuntu bwa mbere cyane ubanza kumubwira. Mbabarire cyane. Uramubwira wisumba iki? ni iki? Simbizi tu. Iri kwaka ariko. Iri kwaka. Ujyegereza ku munwa neza kugira ngo Yeah, of course, Abanyarwanda bakumve neza. Yeah. Twahageze, dore ndabona hicaye n'abantu. Ne turahageze rero. My gosh. Ahangaha. Urumva ko ngiye ariko mpazi. Urumva ko ndi inshuti ye. Naramba hano sose kwa Souvenir rata. No kwa Souvenir hano. My gosh, gakomanga. Niho uba se wowe? Yego, ko wakinze se? Wadukinguriye. Cyangwa Barimo imbere. Mwana we. Ndumva ndi gutinyamo. Ugutinya iki? Utinye kandi umusaza wawe uramutinya se? His reaction nyine tu, umuntu dutunguye. Ariko my Nawe ufite amatsiko. Ngaho ari wowe ukoma ariko bakinguye. Oh my Souvenir. Niwe ukinguye. Souvenir, reka mishe mikoro basi. Reka mishe. Reka mishe mikoro basi. Reka mishe mikoro basi. Reka mishe mikoro basi kugira ngo usohoke. Kumwe n'abandi bantu. Oya. Turebe nuko dufite Abantu basekera inyuma se? Oya, ntabwo bintu urebe do, nta muntu uhari n'umwe. N'amakamera, mikoro. Oya. By'amakamera uzanye. Urajya gusohoka nyine yishimye. Oya. Oya. Aracyavuga Oya, gake. ni mikoro gusa. Agenda. Ariko nta ribi. Gusa urase n'akamikoro, hari ikibazo. Kandi ntabiketse. Ntabiketse kuko kuje kumva abantu bavugira hano hanze. Batari ko abo bantu. Turi gutembera. Kumwe n'abandi. Muzanye n'umuntu. Amazi. Muzanye n'umushyitsi. Mwana yanjye. Uyu muntu amuherukaga ryari? None se Umuherukaga ryari uyu muntu? Ahubwo ubu ndatunguwe byatari. Namukuzaniye. My brother. Ni surprise, man. Gusa hano habwiwe n'iki? Nimwe mumuzanye? Ni umushyitsi mbese Ese ko nawe nzi ko utari uhazi, eh? Ni kamera. Ntari mazi ye, nsanzwe mazi. Uko byagenda kose, hmm? Irasa narahazi. Yose avuze nta no kunsuhuza. Ntusuhuza se? Ntabwo Ko ubu njye nabuze urumva n'amagambo nyine mvuze n'icyo kuvuga. Man, hari ibintu bikubaho ukavuga ati eh, ukumva uratunga. None se ubwo wowe bite byawe? Ni byiza. Ubu Mbega reaction! Ariko abantu muri kubona ko basa. Agende. Aya, ahubwo uyu ngo baravuga ngo yagiye muri M23. Urumva? None Niko bajya bavuga iwanyu. intambara muri Kongo zirarangiye, aragarutse. Yagiye muri- Niko twabikekaga. Kuko nese Ubu basi numvaga ari bunsimbukira akamara umuntu wari umwumva. Njyewe mbuze imbaraga, mwana, mbuze imbaraga. Iwanyu barakwibagiwe. Uzi ko muheruka afite nk'imyaka, cyakora ni nka 11. Yego, ibaze ko yatubeshye ngo hashize imyaka 7. Ubwo nyine yabifatiye ni nka 10. Ibaze igihe aguheruka. Mwari cyangwa guhita 10. mumbwira ngo nagiye nyiri Kuko akana nigize ibanga. uzi ko yagiye hafi bibiri kangahe? Neze ko atansuhuza. Wigira Yanaje akanabyibona. Yitsimbye mu muryango. Igira basi ibintu umusuhuza. Yarindiriye ko usohoka reka. Cyakora ndaje mu gihe cyiza, aje naribarutse, nazo nsuhuze nyine. Wenda Mbaye nyirasenge w'umuntu ungana gutya. Dore abantu bavukana. Wari umeze fresh. Yeah. Abantu bavukana. Wowe. Nanjye meze neza. Urabona warabaye agakumi. Yajyaga ambwira ngo nta n'umugabo wanyemera. Rati impamvu nabivugaga, akiri umwana, urumva akiri mutoya, ariko umwe ntabwo muruta cyane, ariko ndamuruta, ariko nakwiyambarira nk'abahungu, urumva bazi ko yajyaga ana pocket ari umukobwa, guhitamo agakabutura ka cash bombe n'ubukweto bw'abahungu, ubusogisi akabugeza hejuru, ingofero akayirebesha inyuma, afite imyaka 10 cyangwa 11. Ndetse ubwo urumva nawe wacu umugabo uzagushaka wowe. Naranabikoranye. Nawe wacu umugabo uzagushaka azaba ari we. Ukaba akaboyi ako mbere yambaye nkaho. Aya guke bwo urabona ko byibura urabona akavareza ari ukuntu kagaragara Yazanye na nk'ak'abakobwa. Nyashi, hindukira aho arebe. Ah, byanya. Yazanye na Nyashi. Ntabwo yabyumva none uzanye Ibyo bya ibyo. Nyashi. Yazanye na Nyashi. Ubuse wari uzi igihugu abamo? Mana. Igihugu abamo wari ukizi? Kamubwira ko nari nzi ko Abakongo twebwe, urumva twarabikekaga kuko Oya, ntabwo impamvu- Kongo oya sinzi mbaho yarabibabwiye, ariko ari ngira mama wacu w'igisenyi, rero yakundaga kujyayo mbere. Rero twebwe twari tuzi ko iyo twamuburaga, kuko yajyaga agenda atanatagawe, Ariko Mana ya- yahitaga ajyayo. Rero yajyayo twati buriya ubwo yagiye igisenyi buriya byarakomeye, baramwambukana ajya muri ba bandi bacu, wasaba baramukubise isasu ryo mu gahanga, uff, byararangiye. Twese umuntu ntitwavuganaga, nta nomero ye ngira, ahubwo njye birantunguye. Warabuze wowe, warabuze kuki utavugisha abantu kandi none yatubeshye ngo muramuvugana. Ubu ni njye first of all nashakaga Ese cyababeshya? kumusurprise. Nakubwira, nakubwira. Noneho muri mwebwe urumva we Arabizi, arabizi. yarabyaye ntiwabimenya, urumva? Ariko namenye nyine ko afite umugore, ariko ntabwo kubyara byo nabimenye ngeze Ntabwo ino. rubizi. Yeah, of course nabimenye None ngeze ino. aje gutyo gusa. Nawe ntiyarazi ahantu ninde uri bukubite undi urushyi. Oya, ahubwo nabazaga Ninde uri gukubita undi? wa mwana nimba mufite nk'umukadogaza n'ibintu nsize hariya mu modoka. Asigaye afite Mba naza kureba. Nibagiwe kukakubwira. Umwishywa bamwita, umwishywa bamwita umuki? Ni ukuri ntabwo yakodesheje. Nka masenge. Wakodesheje. Yatanze aka essence, baramudepa nyine, baramuzana. Ntari urumva. Ni akaribu. Urumva yitwaye Duhabwa nk'abadiyesipora. Uzi ko yahagaze no mu muryango akatubwira ati ntihagire umuntu uri bwinjire. Ni ukumukomanza nari nigendeye, mwana. Wari ugiye. Ndavuga nari ngiye, ahubwo mugize amahirwe. Mushiki wawe rero asigaye yibera muri Nairobi. Njye nakeka ko yigiriye nyine aho ngaho muri Congo. Asigaye yibera muri Nairobi, ahantu hitwa muri Kenya, igihugu cya Kenya. Kora iki se, madamaze? Eh? Nakubwiye. Ngayiyumvira pe. Ese wakomeje kwiga? Kwiga kandi narabirangije, kwiga narasoje, nigana n'ibintu na hair dressing, ndi gukora muri salon, mfite salon Nairobi. Salon yaguhaye imodoka? Yeah, of course, nese ntabwo ninjiza. Ariko imisatsi y'abakobwa Kubona hariya se. Ntabwo iriya yayigondera. Anzi musaba 1000, anjugunyira ishati ngo fura ndaguha 1000 none. Ahubwo uvuga wayikodesheje angahe? Nimba bakubariye iminota, tuganire gake ugende. No way. Wewe utaba waje mu modoka ugasubirayo uteze moto, byaba Souvenir. bibabaje. Rero, Souvenir rero, urumva Sky yarampamagaye. Sky yarampamagaye arambwira uti nabonye Souvenir akora kuri iyi channel, yahamagaye nimero yari ku kiganiro, kwa kundi uvuga nimero mu kiganiro, arahamagara ati: "Se bimeze bite?" Urumva mbona kuri WhatsApp, mbona message twari kuri WhatsApp, ndahamagara, mpamagara nimero mbona ariyo muhanze, ariko ntabwo nari nzi igihugu nitabwa na Sky. Arambwira ati: "Ndashaka gukorera surprise musaza wanjye akora kuri iyi channel Souvenir, jya mubona." Ati: "Ntabwo mubizi ko tuvukana," ati: "Ariko ni musaza wanjye," ati: "Ahubwo nuko ameruka kera." Maze hashize igihe kingana iki? Hashize, abanza kumbeshya ko hashize imyaka Mimo. nkuko nabikubwiye. Nabyibuka. Abanza kumbeshya ko hashize imyaka 7 mutabonana, urumva? Oya, nabikoze Avugana mbishaka. umunsi umwe tuzapanga ntacyo tuze tumurebe. Bikubitana rero na biriya twahoze tuvuga. Ndavuga nti muri iyi minsi rwose ameze neza, yaribarutse, ameze ukuntu akeneye n'impano Ese yaje zawe. aturutse Kenya uyu munsi cyangwa Ah. amaze Amaze mu Rwanda iminsi igihe? 3. Amaze iminsi 3. Ntabwo abantu bitambukire, hari abantu badakunda ibintu by'amakamera babangamiye. Oya, ntabwo tugufata amazina. Ndabona wa mugani twarajeho nta kintu yambariyeho. Atubwira. Cyangwa ari icyo yambariyeho inyuma sha. Oya, ameze neza. Hari ukuntu babyambara ukabibona birahengamye, kujya ubona uruhande rumwe rumeze urundi ruricutse, ukajya ni ya minzani ya kera batere ko psh, Ameze neza pe. Aracyamperereza. Nari ndi kumwe na Hasani ejo nimugoroba, turi kuri kwandi ku kazi kawe, abantu batazi Norvege, turimo tuganira, tunywa akantu, ndavuga nti rero umuntu araza, tugiye kubona tubona araparitse, hasi Souvenir mushiki we byaje Ese guca. wari umuzi? Ntabwo nari Yabanje. nabonye profile. Njye naramwiye. Twari twabivuganye n'ubundi. Abasista bo muri Kenya ntabwo ari abantu bakunda gukoresha imisatsi yabo cyane n'ibiki byose, kuko niba ari ibintu bigoye baba bafite amawig, ugasanga bafite nk'akabati ka wig gusa. Nabonye yambaye wig, urumva rero namubonye Naduhambuye umunsi. yahindutse, urumva avanse umuntu umusista aratwaye, araparitse, araje, turaganiriye, turasangiye, tuvuga ati rero njyewe ni nabwo nyine nabyumvisha, nabibonye byanya ko nabonye Musa pe, muvandimwe rwose ni mushiki we, ntabwo nashidikanya. Ntabwo Ntabwo rero. Niyo niko bimeze, ahubwo ndi kwibaza mu rugo ho wagezeyo? Mu rugo nagezeyo bambwira ko nabo Gusa wagiye bataranabona uvuga ngo iki? umwana. Nagiye Ko mu mvuga rugo Mere yari yarakaye, Mere yararakaye, bazi ko nakoze ubukwe nawe utahe. Yarambonye, yarambonye. Urumva, bazi ko nakoze ubukwe nawe utahe, urumva? Hari Mariya umwe. Ni birebire, bari baramurakariye, ariko twebwe impamvu twari tuzi ko yigendeye pe, tuzi ko yitabye Busizori, kwitaba Busizori. Oya, ariko mbonera wenda no kuvuga I'm so sorry, uri kumva? Kwirinda itabi. Niko twabikekaga, ariko wenda ubwo ari amahoro ndishimye, ni byiza. Mu rugo ni hano nubwo musanze ngiye, ako nabishaka arasigarana n'abari mu rugo. Ngiye nanjye njye kureba Yagomba utuntu kureba ngiye kuzana umwana. utuntu ngiye kuzana hariya ku muhanda, none nze tuganire neza kabisa namwe. Nimuba mugihari turaganira, nimuba mudahari muzashaka umwanya muze tuganire. Tuzashaka umwanya. Tunabicelebratinge. Twebwe ubwacu Yeah, twebwe of course. ubwacu turahari, We ariko need wenda to do Abanyarwanda tuzashaka umwanya tubereke wenda na madamu Ndishimye yiteguye kabisa, neza atajagaraye. ndabona yarabaye n'akayobe. I'm happy too. Ndabona yarabaye muzima kabisa. Ubundi sinzi, ndi igikara, njya ndi igikara. Nyine ntabwo ari igikara, ko ari imibiri yombi wasaga. Ya, urasaga yarahuye n'ikirere cyiza. Ngo nasaga. Mwarasaga, kandi urabona wowe uri imibiri yombi, Mbabarira. uri imibiri yombi, ariko wowe urabona yabaye inzobe. My gosh, ntabwo nigeze nsa nawe, bro. Ubwo rero ngewe ntari man musanze nihuta, nuko nanze kubasuzugura. Ubundi ngiye ibintu by'amakamera binunguye Bo. biba ari intambara. Reka tube dusubikiye hano ikiganiro mu rwego Ntacyo rwo kuko urumva murange ari hariya ntabwo nshaka kumushyira kuri kamera aka kanya kubera ko aracyananiwe. Tugende namwe mumusuhuze ntaribi, ibindi muzaza ntaribi twabiteguye, nimba n'amakamera yashyiraho ntaribi. Kabisa kabisa. Sawa, murakoze rero. Ni karibu mu Reka twinjire, ariko ntabwo turi bwinjize kamera. Reka ngewe mbanze nsezere Abanyarwanda, ntabwo turi bwinjize kamera. Yeah, Ikiganiro ni ubugaruka. kabisa. Tuzongera turebe ubutaha, tuganire neza. Turi kumwe na mushiki we, turi kumwe na musaza, turi kumwe n'umuryango wose, n'uruhinja tubereka, n'umubebe we, sibyo? Umuntu rero utarakanda subscribe, s'abonner. Bye, abakunda.